Mubizi neza, tuba tugenda mu gace, tuganira n'abantu, tumenya ukuntu byiriwe. Ahangaha rero turi mu gace k'i Kanombe. Harya aka gace turimo bakita ngo iki, mbere yuko utwibwira? Turi mu mudugudu wa Teni, akagari ka Busanza, umurenge wa Kanombe, akagari ka Kicukiro, akarere ka Kicukiro. Akagari ni aka Kicukiro? Akarere ka Kicukiro. Okay, sorry. Mwana rero, nimba utari wakora subscribe, ujya kuri Seka TV, ukore Seka, kuri Seka TV, ukore subscribe, ibiganiro byacu bibone. Uno munsi rero nahuye n'umugabo, twari turi kugenda nk'uko musanzwe mubizi, tugenda tugana n'abaturage, mpura n'umugabo aratuganiriza. Aka kanya tugiye kuganira. Bakwita ndubundi? Banyita Aburahamu cyangwa Mutarambirwa Jean Paul. Mutarambirwa. Jean Paul. Muri make wavutse utazarambirwa kuba kuri iyi si. Kuko nawe sinarambiwe, kuko umwana twahuye. Reka twahuye kuko utazarambirwa no guhura nanjye, usibye nanjye. None ndashaka kukubaza, kare nari nkubajijeho akabazo gatoya turi kuvuga. Harya u Rwanda rufite ibihugu bingahe? Dufite igihugu kimwe cy'u Rwanda. Igihugu cy'u Rwanda kikagira n'umuyobozi wacyo. Umuyobozi bamwita nyakubahwa, undi nyakubahwa perezida w'u Rwanda. Repubulika ko wakibagiwe? Perezida w'u Rwanda. Perezida. Paul Kagame. Subiramo ijambo bita repubulika. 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 Repubulika, repubulika. Repubulika. Ah, c'est oui. Byiza cyane rero, nk'uko uri kwibona, ndi kuganira hano n'umugabo, aduhuriye aho ngaho, wumvisha akubwiye. Nawe rero, ikindi gihe ujye ukurikirana ibiganiro byacu kugira ngo ubane natwe. Rero mugabo, turi kugenda tuganira, tugira inkuru, tugira ibibazo tubaza abantu batandukanye. Ndashaka ko mvugira ijambo rimwe, mvugira ngo ubundi mwa bagabo aho bahababoheye gutya. Abagabo mwe hano bahabahoye. Oya, ndashaka kuvuga mwa bagabo aho bahababoheye. Mwabagabo mwe bahabahowe, hano bahabaho, ariko Ikinyarwanda tujye tuvuga. Tujye Ikinyarwanda tucyumva. ariko. Tujye twumva Ikinyarwanda. Mwabagabo mwe hano babahaboheye. Noneho njye ndashaka kuvuga ngo mwa bagabo mwe aho bahababoheye. Mwabagabo mwe aho babahoye. Uno mugabo rero nagukunze cyane papa, nzagaruka no kugusura igihe. Nk'uko nanjye nagukunze. Waguye none se kuri hano niho mu rugo? Natako. Yewe, ndi kumwe n'umuyobozi w'umudugudu wacu, Intore. Umuyobozi, turi kumubona ku ruhande, wenda naza kutwemera. Charles. Naza kutwemera nawe araduha ikiganiro nk'umunota. Ngira ngo noneho tubanze, mwabagabo mwe hano babahaboheye nyine. Hehe. Bahababoheye. Mwebwe. Noneho njye ndashaka kubabaza ngo mwa bagabo mwe aho bahababoheye. Mwabagabo mwe hano babahaboheye.